umutwe udakira. Ibiwutera nuko wabasha kuwirinda. Bronzedivine TV tubahaye ikaze. Kurwara umutwe ni ikintu rusange ku bantu, dore ko nko mu gihe cy'izuba ho usanga benshi bahorana imiti ivura cyangwa bagahorana amazi yo kubafasha kurwanya. Nyamara nubwo bimeze gutyo, hari abagira uburwayi bw'umutwe budakira ku buryo usanga ariyo ndwara ibazahaza mu buzima bwabo. Nubwo kurwara umutwe biba bigaragaza ahanini ikitagenda neza mu mubiri, kurwara bihoraho bigaragaza ikintu gikomeye kiba gikwiye gukurikiranwa n'abaganga. Reka dutangire twibaza uti ni iki gitera umutwe udakira. Nk'uko tubivuze, kurwara umutwe biba bigaragaza ko umubiri hari ikitagenda neza. Kubura amazi mu mubiri, kunanirwa, indwara z'amaso ni bimwe bitera umutwe muri rusange. Kurwara bihoraho bishobora guturuka kuri imwe cyangwa muri nyinshi mu mpamvu zikurikira: kubyimba cyangwa ibindi bibazo biba ku miyoboro y'amaraso mu bwonko n'ikikije ubwonko, harimo nk'indwara ya stroke, indwara ziterwa na mikorobe nka mugiga, ibibyimba byo ku bwonko, gukomereka bikagera ku bwonko, gukoresha nabi kandi kenshi imiti y'umutwe. Aha bivuze gukoresha iyi miti iminsi irenze ibiri mu cyumweru cyangwa irenze icyenda mu kwezi. Nubwo izi arizo mpamvu nyamukuru zitera umutwe udakira, hari ibyongera ibyago byo kurwara uyu mutwe udakira. Muri byo twavugamo nko kuba uri igitsina gore, guhangayika, kwiheba no kwigunga, kudasinzira neza, kuryama ugona cyangwa se kugona, umubyibuho ukabije, gukoresha ikawa cyane cyangwa ibirimo ikawa, kuba ufite ubundi burwayi butera kuribwa nka kanseri cyangwa impanuka. Kurwara umutwe udakira bigendana n'izindi ngaruka zinyuranye, harimo kwiheba no kwigunga, guhangayika, kubura ibitotsi n'ibindi bifata imitekerereze. Gusa se wakibaza ngo ni gute wabyirinda? Nubwo hari ibiwutera bidashobora kwirindwa, ariko hari ibyo wakora ukirinda uyu mutwe udakira. Icya mbere, irinde ibiwugutera. Ushobora kuvuga ngo ntiwabimenya, ariko ubikurikiranye wabimenya kuko urwaye umutwe. Andika igihe wagufatiye, icyo wari uri gukora, aho wari uri, ndetse n'igihe wamaze ukurya. Ibi bizagufasha kumenya ikibigutera. Irinde gukoresha imiti cyane. Nk'uko hejuru byavuzwe, gukoresha imiti kenshi nabyo bitera umutwe ugenda ugaruka. Gufata imiti y'umutwe iminsi irenze ibiri mu cyumweru byirinde. Ruhuka usinzire bihagije. Umuntu mukuru akenera byibuze amasaha 7 cyangwa 8 ku munsi yo gusinzira. Niba bigukundira, gira isaha yo kuryama idahinduka, bizagufasha. Ntugasimbuke amafunguro. Fata amafunguro kandi arimo intungamubiri ku masaha adahinduka. Niba ubyibushye, fata amafunguro agufasha gutakaza ibiro. Wirinde ibitera umutwe nk'ikawa cyangwa ibyo kunywa bibonekamo. Kora siporo. Siporo ni kimwe mu bigufasha kurwanya ibyago byo kurwara umutwe. Gutwara igare, koga, kugenda n'amaguru ni bimwe mu byagufasha. Irinde cyangwa ugabanye stress. Bumwe mu buryo bukurinda stress harimo meditation, kuganira n'uwo wisanzuyeho, koroshya ubuzima, kugira gahunda mu byo ukora. Gabanya gukoresha ikawa. Nubwo imwe mu miti ivura umutwe habaho irimo cafeine nka padanol extra, ariko nanone ikawa ishobora gutera umutwe yo ubwayo. Gerageza ugabanye ikawa mu mafunguro yawe ya buri munsi. Reka nkomeze nkubwira ibyo wakora mu gihe uri kuribwa n'umutwe. Ibintu wakora mu gihe uri kuribwa n'umutwe. Kuribwa n'umutwe ni uburwayi buterwa n'impamvu nyinshi zitandukanye, nk'uko abaganga batandukanye bagiye babigaragaza. Reka dukomeze tureba ni iki wakora uramutse ufite uburwayi bw'umutwe cyangwa se uri kuribwa umutwe. Muri byo harimo kujya kwa muganga akareba icyaba kiri kubitera, ariko turanarebera hamwe ubutabazi bw'ibanze wakikorera ubaye uri kuribwa n'umutwe. Bimwe mu byo wakora igihe uri kubabara umutwe cyangwa se uri kuribwa n'umutwe. Reka duhere ku cya mbere. Fata umwanya uhagije wo kuruhuka. Kubabara umutwe hari igihe aba ari nk'ikimenyetso cy'uko umubiri wawe unaniwe, ukeneye ikiruhuko. Umuhanga mu bijyanye n'uburwayi bw'umutwe n'ububabare butandukanye, Elizabeth Loder, muri Brigham and Women's Hospital i Boston muri Amerika,
yagaragaje ko kubera ukuntu abantu benshi muri iki gihe basigaye bahugiranye mu gushaka imibereho hari ubwo rwose biburira umwanya bagakora kugeza igihe batakishoboye. Nyamara akenshi umubiri uba wabahaye ibimenyetso ko unaniwe, ariko ntibabyiteho. Hariho bamwe biviramo kuba paralize, abandi bakagira icyo twakita smenage ururimi rw'Igifaransa, ariko biba byiza iyo ubimenye ko unaniwe ugafata nibura iminota 10 ugafunga amaso ukaryama, mbese ukumva ko uruhutse ukabona gukomeza gahunda zindi nyuma. Ikintu cya kabiri wakora, jya duke kandi buri kanya. Iyo umuntu ashonje cyangwa ntacyo aheruka gufata, hari igihe isukari iba nkeya mu mubiri bikaba byatuma umutwe umubabaza. Rero kugira icyo ufata cyane cyane mu mafunguro akungahayemo umunyu ngugu witwa magnesium, nk'ibihaza, tofu, amavuta ya oliva, ay'ibihwagari, ibi byose bishobora kugufasha. Rero gufata ifunguro rito ariko buri kanya burya biruta gufata byinshi ariko mu gihe kinini. Ikintu cya gatatu wakora ni ugukoresha agatambaro gakonje. Niba urimo kubabara umutwe, jyama ufate agatambaro gakonje ugende ukoza ku mutwe, ubundi ukoze ku maso uhumirije uhoro buhoro. Ibi nabyo bishobora guhita bigabanya uburibwe wari ufite. Ikintu cya kane wakora, karaba amazi ashyushye. Hari aho abantu ubukonje bwinshi butera umutwe. Kuguma uryamye hari igihe bitaba igisubizo, ahubwo bikaba byaba ngombwa ko ushaka utuzi dushyushye ukiyuhagira uhereye mu mutwe. Nabyo birafasha cyane kugabanya uburibwe bw'umutwe. Hari nubwo bituruka uburwayi bwa sinusite, gukaraba utuzi dushyushye biragoroshya rwose. Ikintu cya gatanu wakora ni ugukora massage cyangwa se ugushaka kugukorera massage. Mu gihe ubabara umutwe, hari igihe usanga hariho imitsi imwe n'imwe ijyana amaraso mu mutwe ishobora kuba yazibye, nk'uko Dr. Loda, umuvuzi ku bijyanye n'indwara z'umutwe, yabigaragaje. Rero hari ubwo biba byiza gushaka umuntu ubifitemo ubumenyi akaba yagukorera massage, ngo nabyo hari icyo bifasha ngo bigakiza ubu buribwe bw'umutwe. Nk'uko twabivuze haruguru, kubabara umutwe birasengereza cyane, impamvu biba byiza iyo wivuje ukamenya by'ukuri ikirimo gutera ubwo buribwe, ukamenya na none aho bituruka. Mwari kuri Bronzedivine TV, nawe ngeni nitwa Paji Bronze. Reka tubifurize ubuzima bwiza. Hasta la vista.